bazi ko bagiye gupfa mu buryo butunguranye ariko umwami agiye gukoresha itegeko niryo jambo ndimo reka wenda turisome tuganire tumaze kurisoma haleluya imana ikoresha itegeko ni jambo naratinye cyane numva imana ifite ikintu yakana kwari wowe mana turashaka ko bimenyekana kwari wowe turashaka ko bimenyekana kwari wowe mana turashaka ko bimenyekana kwari wowe ibimenyekane mu mahanga ibimenyekane ni burayi ibimenyekane no mu Rwanda wamvugiye ngo imana iwamvugiye ngo imana ye mwabo yarinze mwamvugiye ngo imana mwamvugiye Yanguimana, Namfuji Yanguimana, Amina Goyab, Warikuman, Iranjish, Rafugango, Nagomene Serifiat, Bagomba, Ababa Koga, Gonugo, Go, you Serifiat, Yariana Java Kogagus, Navahung, Warikoga Konde, Kukoyarama, the Gufagu Mutai, Govashaka Quinyak, Arikuman and Yabjime. Ndabwiye ngo hari ibintu Imana itemeye. La pisa ndole ya dry. Ntabwo Imana yemeye ko abana bawe batangwa mu maboko y'abadayimoni. Ntabwo Imana yemeye kuzicwa n'inzara kuva ku itangiriro kugeza ku iherezo. Ntabwo Imana yemeye kuzambara ubusa kuva ku itangiriro ukajya ku iherezo. Numvisha ijwi rimbwira ngo ntabwo Imana ibyemeye. Irabyanze. Ntabwo Imana yemeye ko inzara izica umuntu. Ngo hariho ngo inzara oya. Ntabwo Imana ibyemeye. Itanze gasopo ku buzima bw'umuntu. Hari ibintu bihindutse. Ngo Imana Itanze gasopo irembo ryera TV irembo ryera TV tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza ibihe byiza aho muherereye tubifuriza kugomeza kubana n'Imana ndetse no kugomeza mu mugakomera kandi mukomejwe nayo muri cya kiganiro imboni y'umuhanuzi ubu ngubu tuvugana dutereye umusozi muremure cyane aho tugiye kureba umukozi w'Imana ugize igihe ari masenga yinginga Imana ariko kandi akaba navuga ati ifite impamvu zo gushima zatumye mpura n'Imana ku musozi ibyo rero bigatuma avuga ati ni byiza kubana n'Imana kandi aho wayihamagariye aho wayishakiye ukongera ukayihamagara mukongera mukabonana rero uyu munsi turaza kuba tunavuga cyane ku mbaraga z'amasengesho mu guhindura ibintu byanze guhinduka ibintu byanze guhinduka mu buzima bwawe bishobora kuba byishe bishobora kuba kandi ari ibintu birenze uko weho ubitekereza ariko ndagira ngo nkubwire ko dufite Imana ifite imbaraga Imana ihindura ibintu byari byaranze guhinduka tuzamukanye kuri uyu musozi muremure cyane mubona murabona ibice byishe rwose bitandukanye umusozi Imana ikoreraho ibintu bikomeye ni umusozi abahanga rwose bagiye bahabonera imirimo ikomeye mu kiganiro imboni y'umuhanuzi aha niho tugenda tugasanga abahanuzi basenga tukabaza niki babona niki bari kwerekwa muri iyi minsi ya nyuma dusa naho dusohoyemo ariko reka tugomeze tuzamukane ni urugendo rutari rugufi n'urugendo rukomeye cyane n'urugendo rudasanzwe n'urugendo rwo kuvugana n'Imana muririmbyi yagiye aririmba ngo aha niho mana mvuganira nawe aha niho mana we yengo aha niho mana mvuganira nawe aha niho mana we aha niho mana mvuganira nawe aha niho mana we kuvugana n'Imana gukorana n'Imana kwizera Imana gushaka Imana mu yandi magambo dushaka Imana iboneka dushaka Imana ikora dushaka Imana nyamana wowe tuzamukanye uyu musozi ugikurikira iki kiganiro turimo tugenda dukora kuri uyu musozi ndagira ngo Imana ikurikirane ibyawe ndagira ngo Imana ibe hafi yawe Imana ihindura ibintu mu buzima bwawe ubone Imana mu buryo budasanzwe rato perezi with the constita de govera reta shakere mandre zori with the bon try totaya zari simple de voni ndagushimye Imana Amen.
tugeze mu ibuye rikomeye cyane, ahantu hadasanzwe, ahantu hakomeye cyane, ahantu Imana ikorera ibitangaza byinshi. Ni mu rutare rukomeye cyane, tuhasanze umuhanuzi arimo asenga. Haleluya, birahinduka. Haleluya, aragenda ararindagira mu izina rya Yesu Kristo. Hari Hamani uturwanya, Hamani ugenza abera. Turagushimiye mwami, turagushimiye kuri intwari mu ntambara, urwanaho rukomeye, abera urabarwanya. Sinzi ya Yesu nigaragare, sinzi ya Yesu niboneke, sinzi y'umukiza nigaze mu izina rya Imana. Ishimwe Imana, ishimwe Imana, ishimwe ikirere nikibe kizima. Imana ishimwe yacu ni ugusenga. Niyo umuntu atabaje Uwiteka Yeremiya ngo nagutabaze, uramutabara, mwereka ibikomeye biruhije biri imbere atamenya. Mu izina rya Yesu Kristo hari ibyo tutazi, uramubwira ngo erega uzi ibyo wibwira uzamugirira ni ibyiza, ntabwo ari ibibi. Hari umutima w'ibizaba hanyuma uturemamo, ko twebwe ntitubizi, ariko wowe uri umwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa mwami, shimwa, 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 shimwa. Haleluya, shimwa nyakubahwa, shimwa gitare, shimwa gitare cy'amahanga. Uri inshuti nziza, witwa Imana shobora byose. Nta kintu na kimwe kibasha kurogoya imigambi yawe yose, kabone n'ubwo Satani yahaguruka. Wabwiye Yobu ijambo rikomeye ubwo yari amaze kubona imbaraga zawe. Bica 41, murongo wa 17, uramubwira ngo iyo wegutse intwari ziratinya, ubwo babukazisaza. Reka abadayimoni batinye, reka abapfumu batinye, reka abarozi batinye, reka abantu batinye ibyaha, reka abantu batinye ubusambanyi, batinye ubusinzi, reka abantu batinye kuraguza. Bakire Imana, bakire imbaraga zibaho, bakire imbaraga zituma badapfa mu izina rya Yesu. Amaboko y'Imana ni maremare, iyo itumye umuntu imukoresha igitangaza mu izina rya Yesu Kristo, reka haboneka impinduka nk'iyo wigeze iboneka. Mwami Imana nyir'ingabo, erega Farawo yari azi yuko ubwoko bwa Isiraheli buzaremerwa uburetwa, ariko igitangaza kirakoreka ku nyanja. Hari ibintu byakunze ku nyanja, igitangaza cyarakoretse. Iyo Farawo abimenya yari gucisha make. Tubwiye abadayimoni ngo nibacishe make, tubwiye abarozi ngo nibacishe make, tubwiye abapfumu ngo nibacishe make, tubwiye agasuzuguro k'abadayimoni ngo nigaceceke. Kwizeye Imana ishobora byose. Yazuye Lazaro kamusanga mu gituro ho yarari amaze iminsi yarapfuye. Hari ibintu Imana igihindura ikamenyekana, isi yose ikabimenya, igihugu cyose kikabimenya. Uwiteka Imana turagushimiye ko ari wowe wandika amateka imbere y'abana b'abantu. Cyubahiro ni kibi cyawe, bwami bwawe nibuze, ibyo ushaka n'ibyo ushima aba ari byo bibaho. Twegereye irembo ry'ijuru kuko twe dutabaje Imana, tuyitabaje. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ahubwo duhamagaye Imana ihindura ibintu. Imana yahinduye amateka, ubwoko bw'Abisiraheli bugatabarwa bukabona Imana. Turavuze ngo iki kirere reka gikinduke, kandi marayika w'umwami Imana agenderera ubwoko bwe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Uko wasanze Petero umwami Imana ukamusanga mu nzu y'imbohe, ukamubwira ngo ukakomanga, ukamubwira ngo nabyuke, yarangiza ukamubwira ngo nakwete inkweto, natwe twoherereze marayika dukura mu kibazo, wo kudukura mu kaga, wo kudukura mu ntambara. Akura abagabo mu ntambara, kura ababyeyi mu ntambara, kura abakobwa mu ntambara. Kashuragiza k'abadayimoni gakurweho n'imbaraga z'Imana ziturutse mu masengesho, ngo abayuda bagisenga baratabarwa. Hamani wari wateguye inkota ngo nuko abayuda bagisenga birahinduka, abayuda bagira ububasha ku banzi babo ba Danieli, babasuka mu itanura ry'umuriro. Ariko marayika aramanuka, basangamo wa kane agaragaza imbaraga ze, itanura ry'umuriro riraceceka. Hari ibintu bigomba guceceka, demoni bagomba guceceka, barozi bagomba guceceka, abapfumu bagomba guceceka, abatwezi bagomba guceceka. Imyuka yose ikorera mu kirere atari umwuka w'Imana nuceceke mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye ko wumva gusenga no kwinginga mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Ahimbazwe. Yes, turagushimiye ko tugusanze hano, turongeye turahagusanze. Imana ishimwe. Aheruka kera uri musenga ubwira Imana ati Imana, curika icyorezo,
cya corona imana yakoze imirimo amen reka musuhuza abantu bakurikiye irembo ryera haleluya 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 Amen. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo abari impande n'impande mu gihugu cy'u Rwanda mu bihugu by'i Burayi muri Amerika muri Canada ibihugu byose umuntu atarondora turabizi ko dukurikirwa n'abantu benshi Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi bakomereza amaboko Amen. Amen. Ninde ubashuhuje amazina ye ninde akora icyo usanzwe nitwa Ndayambaje Aphrodisi ndi umukristo ndakijijwe ndi umunyamasengesho n'indi mirimo umwami acoboje ndayikora Imana iduhana umugisha uyu rero dusuye ni umukozi w'Imana bita Aphrodisi ni umuhanuzi rugenderwa kugira ngo uzapfe kumubona ntiba byoroshye ni umuntu ukorana n'Imana mu buryo bugaragara haleluya hano uri musenga niki kitumye waje hano gusenga ukaba waje kwinginga Imana Imana ibaho umugisha ndumva duherukana hari ibintu nabwiwe nza gusenga ariko ibyo bintu Imana yari yambwiye ko ngomba gusenga kugira ngo iki cyorezo gise n'igiceceka n'abantu bafite ibibazo n'ibigeragezo ngo mbasengere kandi habonetse impinduka nicyo gitumye nagarutse gushimira Imana kugira ngo nyishimire ngo umwana udashima abaringaye Imana ibahe umugisha nicyo cyanzanye tuguheruka n'ubundi uri umuntu ukunda guhimbaza cyane haleluya ubuse ntabwo twagiye guhimbaza haleluya haleluya haraga korasi kamazemo igihe kavuga ngo yakoze imirimo ntari gukora nge umwana w'umuntu ntari gusha yakoze imirimo ntari gukora we nge umwana w'umuntu ntari gushobora no mubasenga we yakoze imirimo tutari gukora twebwe abana b'abantu tutari gusha yakijije mo ntari gukora nge umwana w'umuntu ntari gusa yakijije abarwayi tutari kubikora twebwe abana b'abantu ntitwari gushobora yakoze imirimo ntari gukora nge umwana w'umuntu ntari gushobora yaduhaye agaciro tutari kubikora twebwe abana b'abantu tutari gushobora yakoze imirimo ntari gukora we twebwe abana b'abantu ntitwari gushobora yadukuye mu bibazo tutari kubikora twebwe abana b'abantu tutari gushobora yakoze imirimo ntari gukora we nge umwana w'umuntu ntari nshoboye yaduhaye agakiza tutari kubibona twebwe abana b'abantu ntitwari gushobora yakoze imirimo ntari gukora nge umwana w'umuntu ntari gushobora naho yagiye iracyaharira Imana ntaho yagiye iracyakora irarinda ntaho yagiye iracyakora ikiza sida ntaho yagiye iracyakora ntaho yagiye Imana ikiza karande ntaho yagiye iracyariho ntaho yagiye iracyariho mumvugire ngo Imana yemwe abanyamahanga mwamvugiye ngo Imana abiburayiwe ninde wayibonye Imana itanga viza abantu bayibuze Imana ikiza uburwayi Imana ikiza karande ikiza gisida wamvugiye ngo Imana Imana itanga gushaka izingura abaye wamvugiye ngo Imana Imana ikura ku isete wamvugiye ngo Imana ye mwabo yarinze mwamvugiye ngo Imana amina haleluya Amen. Amen. Hari ibintu Imana igomba gukora. Hari ibintu Imana yakoze, hari nibyo yiteguye gukora. Abantu bafite ikibazo. Ngo inzara ngo yateye ngo abantu ngo barashonje. Mbabwire ko mwisi y'umwuka.
hari ibiryo mwisi y'umubiri hari bitagaragara ariko mwisi y'umwuka Pawulo yaravuze ngo twebwe ntitureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka kuko ibiboneka n'iby'akanya gato ariko ibi bitaboneka n'iby'iteka byose haleluya Kristo ni uwiteka byose Imana ishimwe haleluya aravuga ngo nicyo gituma tudacogora ko naho umuntu wacu w'inyuma saza ariko umuntu telebone yasike ni maya dry umuntu w'imbere agenda arushaho gukomera azabona Imana azabona agaciro bikomeye biruhije agahinda kaje izamumara agahinda umubabaro uhari azamumara umubabaro uwo bita uwiteka Imana nyiringabo haleluya amen Imana igihindura amateka ubuzima bw'abantu bugahinduka kandi iki kirere ndacyumvamo Imana iki kirere kino kirere kirimo umusaruro iki kirere iyo ugihamagaye neza wera kiramanukane kikamanuka n'umugisha kwe dutuma imbaraga z'amasengesho aya masengesho Imana ikayaremamo ibikorwa akaza ari imirimo ikaze haleluya tole bone sansegrere Imana ishimwe cyane ndanezerewe ndimo numva muri iyi minsi Imana ari data ntangariza abantu hari igihe tubwira abantu ngo Imana ni data bakumva hari bati se ni data gute kwitigeze itwonsa ngo ngwina dushyire ku bibero ariko rimwe na rimwe umuntu udafite ababyeyi akavuga ngo ni data se kandi mbona ndimo ngenda ubuzima bwanjye buri habi kwari data kukitangaburira burya nubwo itakugaburiye kuba umwuka ukiwufite nta kibazo kurya ko kurahari agaciro ni umwuka ntago agaciro ari ibiryo ahubwo agaciro ni ubuzima iyo ufite ubuzima hari ibyo wakora bigakunda yobu ngo yigeze ageragezwa haleluya tumva nabwiriza ariko temandi ko salabari ya dopia yobu yigeze nyaga ubutunzi satani arabujyana kandi imana irabyemera kwabujyana ariko imana iha satani gasopo iramubwira ngo gasopo ku bugingo bwe nguhaye ibintu ariko Imana itange gasopo ku byakurwanyaga Imana itange gasopo ku biguhiga Imana itange gasopo ku barozi Imana itange gasopo ku myuka yo mu kirere izerera Imana itange gasopo ku bikurwanya n'ibikugenza iminsi yose Imana itange gasopo ku bikurwanyiriza aho utuye Imana itange gasopo ku bikurwanyiriza muri karitsiye Imana itange gasopo ku bikurwanyiriza aho ukorera dore na business zawe zarahaga Imana itange gasopo ku tuntu wari ugiye gukora Imana itange gasopo twunguke gasopo ni iki ni ukuvuga ngo ndategetse gasopo ibi bintu by'uyu muntu ntibigomba gukorwaho ibintu by'abana b'Imana ntibigomba gukorwaho ko biba biri mu mbaraga z'iki z'Imana wavuze ngo amen peni ya zarabaria ndagire ngo ujye ube umunyamakuru ariko nawe ufite amavuta hari amakuru uba ushaka ariko noneho cyane cyane nawe ujye ugira amavuta noneho iyo ugiranye communication ijuru amaraso ya Yesu akaba hari ntabwo nta kibazo ndumva ntabwoba ndumva ntabwoba mwijuri imbere y'Imana mfite umuntu mvugira byose iyo ntituwamamagaye wowe nkorera yamuye umurimo ngo mukukora iyo tuma mvuga ntindumva ntabwoba ndumva ntabwoba ndumva ntabwoba ndumva ntabwoba ndumva ntabwoba imbere y'Imana mfite umuntu mvugira ibyo abantu bavuga byose nakora byose njyewe mfite uwampamagaye ni nawe nkorera icyo gihe mpaye umurimo ngomba kukora nicyo gituma mvuga ntindumva ntabwoba yakoze imirimo ntari gukora njyewe umwana w'umuntu ntari gushobora bora hari ibintu yakoze utari gushobora hari agaciro yatanze reka mbwire abantu banyumva hari igihe babona dusenga kandi iyo dusenga tuba dusenga iyo babona dusengera abantu bagira ngo twarasaze rimwe na rimwe bakagira ngo hari izindi nyungu kwebwe iyo dusenga tuba tuganira n'Imana kandi Bibiliya yarambwiye ngo musenge musabirana yaravuze ngo Salomo yaravuze ngo uvomerera abandi nawe azavomererwa nanjye mvomereye abantu bose barimo banyumva kuri iyi cano yitwa Irembo Ryera TV
ndabavomereye ku mavuta Imana yampaye, ndayabavomereye kuri Senkana Imana yampaye y'amavuta. Imana ibarinde umwuma, Imana ibarinde igisuzugo cya Satani, Imana ibarinde guseba, Imana ibakorere mibakoreshe abadayimoni nibashora imanza yice nyete, Imana yice nyete z'abadayimoni, Imana yice nyete ku bana babo, Imana yice nyete ku batware babo, Imana yice nyete ikureho diabete, ikureho kanseri, ikureho imyuka yose irwanya ubwoko bw'Imana. Haleluya, Imana ihimbazwe. Naho ngaho ndi Tolema ni kosidevo pia one the past king. Ni Imana ivuga bikaba, radestance vegrere my cry itegeka biga komera. Numvisha ijwi rimbwira ngo uhereye nona hari abantu Imana ikuyeho impfu, hari abantu bari bazi ko bagiye gupfa mu buryo butunguranye, ariko umwami agiye gukoresha itegeko. Niryo jambo ndimo, reka wenda turisome tuganire tumaze kurisoma. Haleluya, Imana ikoresha itegeko. Ni ijambo naratinye cyane, numva Imana ifite ikintu yakora ku bantu bayo. Reka dusome. Ni ijambo dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo ibice byaho 14 umurongo ibice 8 umurongo wa 14 ni ibice 8 umurongo wa 14 Matayo ibice 8 umurongo waho wa 14 haravuzwe ngo Yesu ajya mu nzu ya Petero. Ajya hehe? Mu nzu ya Petero. Abona nyirabukwe aryamye, hari abantu bari baryamye bateguka, ariko Yesu agiye gukoresha itegeko ngo ajya mu nzu ya Petero. Abona nyirabukwe aryamye arwaye ubuganga, amukora ku kuboko ubuganga bumuvamo, amukoze ku kaboko gusa. Yesu yakora ku muntu ibibazo yari afite bikavaho, uburwayi yari afite bukavaho, igisuzuguro yari afite kikavaho, ubusambanyi bukavaho, ubujura bukavaho, ubwibone bukavaho, ngo bumuvamo, ngo arabyuka aramugaburira. Nta kosa Yesu afite ryo kukubyutsa ngo areke kukugaburira. Iyo akubyukije aba afite n'icyo agambirira kuguha. Ntabwo yakuvura indwara ngo atume ugenda gutyo gusa atagize icyo akora, ariko abantu bo bahita bigendera. Ariko Yesu ntafite kugukiza ngo agire kugenda gusa atagize ikintu agira gute akora. 16 haravuze ngo nimugoroba bamuzanira abantu benshi batewe na dayimoni, yirukanisha abadayimoni ikintu cyitwa itegeko gusa, akiza abarwayi bose, kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore ngo ubwe niwe watwaraga ubumuga bwacu akikorera n'indwara zacu. Hari ubumuga abantu bamaranye igihe n'ubukene bwabo bumuga, naho wavutse waba ubumuga bitewe n'ibyo wahaboneye, ngo ariko ubwe niwe wimuraga wikoreraga ubumuga bwacu akimura n'indwara zacu izo arizo zose. Bivuze ngo Yesu niwe ushinzwe kwikorera ibintu byose bikuremereye, agiye kwikorera ibintu biremereye abantu, agiye kwikorera ibyaha biremereye abantu, agiye kwikorera ibintu byose biremereye abantu agaciro kagaragara, kandi abantu baremerewe n'ibintu. Ngo iki ni igihe Yesu yari ageze i Kaperinawumu, araza aza gukiza. Ngo ariko mbere ngo yamanje gukiza umwana w'umugaragu w'umutware w'abasirikare, ngo uyu mutware yari afite abasirikare ayoboye. Ngo ariko ngo umugaragu aza kurwara ngo ahura na Yesu. Ndifuriza abantu guhura na Yesu muri iyi minsi 43 yajya mu ijuru. Ndabifuriza kugira ngo bahure nawe, kandi yinjire iwabo mu rugo adakomanza, agenda abiyereka, ngo yiyeretse abigishwa muri iyi minsi 40, agende ku rugo rwa buri muntu, yinjire agende abantu babuze minirivare azibaheje, agende erega ni wacu, agende namwe bakameramani
namwe agenda agende, namwe agenda agende, kandi agenda agenda biramenyekana. Iyo agenda agenze, iyo yinjiye adakomanze, aragenda akajya muri garderobe y'imyenda, agasanga nta kirimo, akagenda akajya ahantu hirya no hino muri sitoke y'ibiryo, akagenda akagerayo akinjira, kandi ntabwo ashobora kuvayo adatanze itegeko ngo ibiryo biboneke, abisigamo, ntabwo abisiga uko abisanze, ahubwo asiga hari ibyo agize gute ahinduye. Ibyo abona adashoboye akabituma se akabizana akabikuzanira. Haleluya. Kujya hirya mu cyumba aho uryama ngo asiga amashuka ameze gutyo ashaje, asiga yahinduye, ajya ahindura n'uburiri. Bya bihe warabihinduye Mana, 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 warabihinduye Mana, bya bihe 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 warabihinduye, warabihinduye Mana, dusenga we warabihinduye, turirimba warabihinduye Mana. Amina, haleluya. Hari abantu banyumva, hari abantu Imana yahinduriye ibihe. Ni ukuri hari ibihe rabia zarabari ya drapasika, hari ibihe abantu babagamo bumva bamwe ko batazava muri iki gihugu cy'u Rwanda ngo bajye muri Amerika. Ubu bariyo. Hari ibihe abantu bari baravuzemo visa ariko barazibonye. Hari ibihe abantu bari barabuzemo umugisha, bamwe barawubonye. Rabia akicara mu gihe cyawe, Imana Imana izigukure muri cya gihe Satani yagushyizemo. Oya, hari igihe kigera akagushyira mu bwihebe, akavuga ngo wabaye ingumba ntuzabyara, ukiheba, akavuga ngo umaze 40 ntuzabona umugisha, ukagenda kumva ibyawe birarangiye. Ariko ni Imana ihindura amateka, abantu bagahindura amagambo. Dufite abantu bahinduriwe amateka bidaturutse ku miryango, ahubwo biturutse ku izina rya Yesu gusa, kurivuga byonyine. Nkanifuriza n'abantu kugira ngo bajye batura izina rya Yesu, abarimenye chaka ko ya mamara, uwo mwami w'abami ni ya mama, ni ya mama, chaka ko ya mamara we, uwo mwami w'abami ni ya mama, ni ya mama, ni ya mama, ni ya mama, ni ya mama. Turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ko ari wowe, turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ko ari wowe, ibimenyekane mu mahanga, ibimenyekane n'i Burayi, ibimenyekane no mu Rwanda. Haleluya, bimenyekane mu ngo zacu. Haleluya, bimenyekane ku bakobwa, ibimenyekane ku bagabo, ibimenyekane ku babyeyi, biramenyekane. Hari ibintu bigomba kumenyekana. Haleluya. Amen. Haleluya. Hari ibintu bigomba kumenyekana. Amen. Ko twakoreye Imana. Ko twasenze Imana. Kandi ngo ubwe niwe watwaraga. Haleluya. Niwe watwaraga indwara zacu. Akikorera n'ubumuga bwacu. Akabwimura. Hari ibintu Yesu agomba kwimura. Haleluya. Kuko intimba zacu nizo yishyizeho. Imibabaro yacu niyo yikore. Bamutekerezaga nk'uwakubiswe n'Imana ikamuhana, ariko ikimenyetso kiduhesha amahoro cyari kuriwe. Imana iguha umugisha. Twari turi muri cya kiganiro twigeze dukora, tuvuga ngo Imana ikora ibintu bikomeye. Hari abantu benshi bakirebye barampamagaye, Imana ibakorera imirimo n'ibitangaza. Imana yakoze ibintu bikomeye, yakoze ibitangaza. Ni nayo mpamvu tutazareka gusenga. Hari uwaririmbye aravuga ngo nzamunambaho akaramata, imvi nizishake zizaba uruyenzi. Ari ku Imana. Haleluya. Mba numva kuyivuga ntabwo babinteye. Hari abantu bayivuga bakavuga bameze nk'abantu bari hasi, ariko iyi Imana tuyivuga bitewe n'uburyo twagize gute twayibonye.
Hallelujah. Nabonye ari Imana ikura umuntu kucyavika mwicazanya nibi koma ngoma. Nabonye ari Imana ikura umuntu mu mukunguko ikamwicaza hano atakishaje. Imana ntangariza abantu bose banyumva. Ni Imana burya yabikoze ntago ari wowe. Hari igihe umuntu yirata ngo afite imbaraga ya buriya akazurimo n'imbaraga z'Imana. Kuba waragiye ukava mu gihugu ukajya mu kindi ni imbaraga z'Imana. Iyo hataba Imana ntago uba warageze. Kuba umuntu atega indege ni imbaraga z'Imana. Kuba umuntu atega imodoka ni imbaraga z'Imana. Inaha dufite ibintu ngo bya pandigo gukoza ku modoka ni imbaraga z'iki z'Imana. Kuba yarinze akarangiza rimwe na rimwe bamwe biga nta miryango nta bavandimwe nta n'inshuti. Hari abantu benshi bagiye biga kubera imbaraga z'iki z'Imana cyangwa se rimwe na rimwe ushobora kugira ababyeyi ariko batishoboye Imana ariko ikaza igakora igitangaza. Reka mbabwire ibintu byose biriho kubera Imana. Natwe turiho kubera Imana. Dutangarije abantu bose batwumva ngo twirate Imana kuko niyo ifite imbaraga zo kuturenganura. Hari abantu rero bari mu karengane kandi rya jambo riri mu kubara ibice 27 ngo bene Serefihati bahuye n'akarengane bashaka kunyagwa imitungo yabo ngo ariko Imana irangije iravuga ngo ntago bene Serefihati bagomba aba bakobwa ngo nubwo ngo uyu Serefihati yari yarabyaye abakobwa gusa n'abahungu ngo ariko gakondo ye kuko yari amaze gupfaguye mu butayu ngo bashaka kuyinyaga ariko Imana ntiyabyemera. Ndabwiye ngo hari ibintu Imana itemeye. La pisa ndore ya dry. Ntabwo Imana yemeye ko abana bawe batangwa mu maboko y'abadayimoni. Ntabwo Imana yemeye kuzicwa n'inzara kuva ku itangiriro kugeza ku iherezo. Ntabwo Imana yemeye kuzambara ubusa kuva ku itangiriro ukajya ku iherezo. Numvishe ijwi rimbwira ngo ntabwo Imana ibyemeye. Irabyanze. Ntabwo Imana yemeye ko inzara izica umuntu ngo hariho ngo inzara. Oya. Ntabwo Imana ibyemeye. Itanze gasopo ku buzima bw'umuntu. Hari ibintu bihindutse ngo Imana itanze gasopo ku buzima bw'umuntu yaremye. Imana itanze gasopo ku buzima bw'umuntu yiremeye. Itanze gasopo ku badayimoni ngo ntibakore ku muntu Imana yagize gute yiremeye. Kuko uwo yasize amavuta ntihagire ikintu kimukoraho. Kuko Imana itanze imbaraga zo kugira ngo abantu bananeshe ibyaha. Hari abantu bari mu byaha ariko Imana iravuze ngo itanze gasopo k'abantu bakoraga ibyaha. Iravuze ngo itanze gasopo itanze imbaraga zituma abantu badakora ibyaha. Hano harimo abantu barimo bandeba nanjye ndimo mbareba mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri ntitwababona ngo hari abantu bagiye bakora ibyaha ariko bakanabihishira ntibanabyature ngo ariko Imana itanze imbaraga cyangwa se itanze gasopo irangije gutanga gasopo itanga n'imbaraga zituma abantu bareka ibyaha. Haleluya. Abari kunyumva batera haleluya. Ndimo ndumva hari abantu barimo bandeba bananyumva hirya no hino. Do la pide bo de bore ya sire grand. Twebwe Imana iduhamagaye mu gihe kigoye. Abantu batacyumva iby'Imana. Rimwe na rimwe abantu bagiye babwirwa amagambo mabi. Na rimwe. Hari ibintu biriho by'iterabwoba ngo urapfuye ngo urarangiye ngo ugiye gutya. Oya. Higira umuntu ugutera ubwoba. Wowe kora iby'Imana ishaka. Iterabwoba ry'abadayimoni niriveho. Wowe ubirasaba kugira ngo ukore iby'Imana ishaka. Nukora iby'Imana ishaka izaguha ibyo uyisaba. Agaciro ke kagaragare. Imana ibaha umugisha. Ntabwo iki cyunzwe tubira ari cyo ubusa Imana izakiduhembera. Kandi tuzabona ingororano. Imana iguha umugisha. Rero narindi muri iri jambo rivuga ngo Yesu agiye gukoresha ikintu bita itegeko gusa. Ku badayimoni ni itegeko gusa. Kandi nkababwira abantu barimo banyumva banandeba. Iyo dusenga tuba tuganira n'Imana. Hari igihe dusenga abantu bakavuga ngo biriya ngo ni ibintu bihandishamo. Ntabwo gusenga ari ibintu umuntu yihandishamo. Ahubwo ni ibintu Imana imuha kugira ngo imuhe imbaraga. Udafite imbaraga ntiwasenga ngo bikunde. Dufite abantu bafite Imana ariko badafite impano yo gusenga. Rabini Onema. Tawi Sire Grelevai. Dufite abantu bafite Imana ariko badafite imbaraga zo kuzamuka umusozi. Ariko Yesu yabwiye abigishwa ati muze tuzamuke umusozi. Ngo bageze ku musozi mu maso ye harahinduka. Imyenda yirarabagirana mu maso ye hahinduka ukundi. Baravuga ngo duce ingando. Twebwe duciye ingando. Kandi niduciye ya Mose na Eli ahubwo duciye ya Yesu. Duciye ya Mesiya. Duciye ingando ya Yesu. Iyo dusenga tuba turi guca ingando. Twibuka uburyo Yesu yakozereshejwe imirimo n'ibitangaza. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Ndumva agakiza karimo gataha mu bantu.
Rabene Zara pia hari umuntu warufite urugo hari umuntu warufite urugo rurimo rugenda rushegera ariko numvisha ijwi rimbwira ngo hari ngo Imana yubatse hari tariki y'ubutabazereka ku kidendezi 38 muribuka kabaye ndafashijwe neza neza ndafashijwe ngo nyiri kidendezi atari yiyizira ngo abari bafite ababo babashukunyagamo mama wabuze umuntu kujugunya mu kidendezi papa wabuze umuntu guhana akazi mama mushiki wabuze umuntu wanakurihira umwana minirifari impamvu nuko nyiri kidendeza atari yakahagera ariko ubwo nyiri kidendeza ahageze agiye gukoresha itegeko agiye gukoresha itegeko nubwo bari bafite ababo babanazemo wowe ukaba ntawo warufuta ariko nyiri kidendeza arigeziye bari bazi ko nyiri kidendeza adahari nyiri kidendeza iyo yiyiziye niyirwa kunyuza mu mazi ahubwo agukorera igitangaza cyumutse Yesu abakorera igitangaza cyumutse kandi atanga itegeko kubiguha guruki atanga itegeko kubikurwanya atanga itegeko kubikugenza akuvura umwaku wahuye nawe ukivuka akuvura agisida wahuye nawe agukureho ibikomere abadayimoni baguteje hari n'abantu bagira ibikomere byo mu miryango hari abantu bagira ibikomere by'abantu babanye nabo bagira ibikomere byabo basenganye ariko umva tuzi umutima ibi bikomeye umwami aje kubigukiza ibintu utagizemo uruhare umwami aje gukora akazi atsindiye isoko ryo kukurenganura agiye kugukura mu karengane imana itugirire neza ndagira ngo nubundi tugushimire ku bwo amasengesho waruki tubwira ko waje hano mu gihe cya haleluya cyari iki cyorezo cyari cyaguma mu rugo kwaje bitoroshye abantu babona iki kiganiro bamwe bagiye bashyiraho komanteri ngo hari ahantu ngo ni heza kubera Imana hanyuma rero hari ibintu Imana yakoze waruje no gushima n'ibindi byifuzo by'abantu narinje gushimira Imana ko yankoresheje imbwira ko ngomba gusenga kugira ngo agire icyorezo kigabanyuke wigeze unambaza akantu gakomeye urambaza ngo se n'Imana yakizanye ngo cyangwa ngo ni Satani ndakubwira nti nibe ari Imana yakizanye igisubizeyo niba ari na Satani Imana igikubite kigireyo turasenga none Imana yakoze ibintu turimo tugenda imodoka ziragenda uyu munsi abantu baricara ku ijana ku ijana ndumva Imana yarakoze igitangazanye hacyubahiro nagiye mpamagarwa n'abantu benshi nyuma yaho bakambwira ati waradusengeye indwara zirakira abantu bakize ibikomere nararaga ntaryamye nahamagawe n'abantu benshi cyane abantu bakize ibikomere imbaraga z'Imana zaragaragaye erega ubwo dukorana nayo ibasha kandi gukora cyane ibiruta ibyo dusaba n'ibyo dutekereza kubwo imbaraga zayo ziri zingana zidukoreramo oya hari Imana ikora imirimo haleluya Imana ikora imirimo dolema tikose ndabona abantu bafite ibyifuzo byabo bashobora kuza kutwandikira hano kuri comment cyangwa subscribe Imana ishimwe kandi turaza no kubaha nimero yawe n'ubundi kugira ngo bajye baguhamagara haleluya turaza no kuyishyira ahantu mu buryo rwose iri buze kubone kuretse kuraza no kuyivuga haleluya wasenga ugasengera ibyifuzo ingere igihugu ugasengera Amen. Abantu bose abababaye bose ndashaka no gusenga nkasengera abanyarwanda nkasengera n'igihugu cy'u Rwanda hari abashyitsi bagiye kuza ndumva njyewe uwo mwuka undimo wo gusengera abashyitsi bagiye kuza ino kugira ngo ntihazagire ikintu kibahagarika u Rwanda ngo ruragendwa kandi amahoro atari mu Rwanda ntitwasenga impamvu dusenga nuko amahoro ari mu Rwanda turashimira Imana kandi ko amahoro ahari ubwiza bw'Imana buri muri iki gihugu agaciro k'iki gihugu kakaba kariho Imana itugirire neza reka dusenge tujye gusengera abantu bafite ibyifuzo bitandukanye kuko Bibiliya yatubwiye ngo Yesu yirukanishije abadayimoni itegeko gusa tujye kubwira Yesu ategeke ategeke niwe ufite gutegeka niwe ugira uko abigenza bikagira gute bikemera uwagiye kwa Lazaro amaze iminsi mu gituri kamuzura iyo ngiyo nayizura ibintu by'abantu mana turagushimiye Marisa Rabari ya Domi Tiwa Ereberi Adrere Fai Ona Wisa Eren ndohereza imbaraga ku barwaye kanseri ndohereza imbaraga ku barwaye diyabete ndohereza imbaraga ku barwaye imitwe ndohereza imbaraga ku barwaye amaso ndohereza imbaraga ku bantu bafite ibintu byabo byaheze mu mayira ndohereza imbaraga ku bantu bagiye kurangura bakanyagwa ibyabo ndohereza imbaraga zibigarura mu izina rya Kristo Yesu dusenze twizeye mu mbaraga duhabwa n'Imana reka umwuka wera w'imbaraga amanuke azakora ibintu bikomeye twamaze guhishurirwa kw'iyo umuntu asenga
asenga abaganira n'Imana gusenga kw'Abayuda byarahindutse abanzi babo ntibabagiraho ububasha ahubwo Abayuda bari bo bahindukira bagira ububasha ku banzi babo hari abantu Satani yari afite ububasha uhereye nonaha tubakuye mu maboko ya Satani abafite abana b'ibirara bagenda ntibabe mu rugo turabagarushe tubahuje n'Imana tubahuje n'ikirere cy'Imana agasuzuguro kose mu izina rya Yesu dusengeye imiryango yose itabanye neza turayisengeye imiryango yose yatatanye turayisengeye abantu bose bose turabasengeye isi yose turayisengeye mu izina rya Yesu Kristo dusengeye abagabo batagira akazi dusengeye ababyeyi bumva mu mitima yabo hatameze neza dusengeye abakobwa bamaze igihe badatarambagizwa turabaturaho imbaraga zo kurambagizwa turabaherezaho umuriro w'Imana tubakujeho imyuka mibi torapiri wiri hedeno abafite karande zo mu miryango abo bagiye gucishiriza ngo babone imiti ngo yo kubahumanura ibyo ntibyigeze bikunda ariko mu masengesho bijya byemera dusengeye ibihugu byose dusengeye iki gihugu cy'u Rwanda abashyitsi bagiye kukizamo bazabona Imana iba mu Rwanda bazabona amahirwe bazabona iterambere sharawisigire reforma abantu bamaze iminsi badatekerezwaho n'inshuti zabo reka batekerezweho ababyeyi bafite abana babo batagira minirivari turabasengeye ishuri rirahenda ishuri risaba amafaranga ishuri risaba amafaranga kandi abafite abana batagira ubwenge dusengeye imitwe yabo tubaherejeho umuriro w'Imana mu izina rya Yesu tunetararisha ubwami bw'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo iki kirere reka kibyare umusaruro reka aya masengesho akore ikintu gikomeye wigeze utsinda watsinze farao ingabo zose ze zishira mu nyanja mu izina rya Yesu ukuri inziga z'amagare agenda kururika kagira ibintu bica bugufi imbaraga z'Imana zigaragara urakoze mwami kuko ugiye gutungura abantu mu buryo budasanzwe tole peri ya domeri ya dry shando eredete pasi abantu bose shalewe siri umuntu utari ufite ibihe byiza byo gusenga muri imyaka 49 yavuze ngo ibihe nsenga uwiteka bijya bintara mu mpagarara bikanyigiza aho data ari duha ibihe byiza byo gusenga aravuga ngo ubwo nibwo nzasezera nogesha ibihe byiza byo gusenga kuba tukiriho turaba Kristo duha imbaraga zituma dusenga nta muntu tubihariye ahubwo ni ibyacu kuba umwami atari yaducura tugomba gusenga tugomba gusengera abera dusenge abantu bose bari kuri iri rembo ryera TV barikurikira turabasengeye amasengesho akora ikintu gikomeye amasengesho ari turaba diamond amasengesho asenya ibihome ibihome by'abarosi ibihome by'abapfumu ibihome by'abacuraguzi aboherezwaga imyuka hereye none iki kiganza ni igikore ku barwaye kanseri ni igikore ku barwaye diabete ni igikore ku bana barwaye inzoka ni igikore ku migongo y'abantu ni igikore mu mitima y'abantu iki kiganza kibavura ibikomere kuko uri umwami mwuka wera w'Imana agenda babemo cyane mwuka wera w'Imana atahe mu ngo zabubatse abakobwa bataheho bakoraga ibyaha babireke abasambanaga bakoraga ibintu bitandukanye by'uburyo butari bumwe reka babone imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe urakoze mwami turasenze kugira ngo icyubahiro cyawe kigaragare dusenze twizeye urakoze mwami kuko uri uwera urakoze abashyitsi bazasura igihugu turabasengeye intebe bazicaramo hirya no hino ho bazaturuka mu ndege ntihazagire gisibya bose bazaza ari amahoro turagushimiye kuko ubiremye nonaha si ibya kera kugira ngo abantu batibwira ko bigeze kubimenya hari ikintu wakora tole period ra n'aba banyamakuru nabo kabaremera ikintu nabo ndabaturiraho imbaraga ku byo baba bakoze mu izina rya Yesu Kristo dushakira ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abakirebye bamware wowe witeka dutabara tumara umubaro abantu bazi ko tudasenga abantu bazi ko tukora ibintu by'ubunyamitwe ariko si imitwe ahubwo turavuze ngo Satani w'umunyamitwe turamwotsa igitutu turashaka ko abantu babona Imana ikorera mu banyamasengesho impinduka ikaboneka urakoze mwami kandi ukura abantu mu butayu kura abantu mu buvumo kura ahantu abantu bari witeka Imana barinda inzige na kagungu abacuruzi ubagirire neza abajya kurangura Dubai ubagirire neza abava Dubai babizana indege zose zinyura mu kirere tuzisengeye twizeye imbaraga z'Imana zijye zinyura mu kirere kizima mu izina rya Yesu kidakoramo n'abadayimoni reka imyuka yose tuyihagarike uhereye nona abadayimoni turabashwiragije tubajyanye mu nyanja hirya no hino tubajyanye mu kidaturwa aho bagomba kwibagiranira abadayimoni
bagenda mu bantu baryamye abantu bose bakagenda barwaye indwara zitandukanye turavuze ngo koresha itegeko aba badayimoni bimuze itegeko gusa ukora igitangaza urakoze kutwumvise kandi ukabumvishe gusenga mu izina rya Kristo Yesu amen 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 ndagira ngo nubundi ubahe telefone abari badukurikiye bashobora kuguhamagaraho Imana ibahe umugisha telefone yanjye ni 07 7 8 5 8 5 8 10 reka nongere nsubiremo 07 7 8 5 8 5 8 10 yarinda yambaje Frodisi amen amen